Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana ukanda aho handitse subscribe ubundi ukakanda ko kazogera kugira ngo uje ubasha kubona video nzaba nashyizeho ni kenshi usanga yuko ubana n'umuntu mu byukuri umufitiye amarangamutima kandi ufite icyizere kikugaragariza yuko ubanza abibona ubanza ntegerezeho gatoya ejo cyangwa ejo bundi yazansaba urukundo nk'uko nanjye ndi kubimwereka ndashaka kugira ngo nkwereke ibimenyetso 13 mu byukuri bikwereka yuko agufata nk'umuntu usanzwe aho kugira ngo mu byukuri akwereke nawe yuko akwitayeho nk'uko uri kubimwereka Ikimenyetso cya mbere rero kizabikwereka ni uburyo iyo umwandikiye message cyangwa se ukamuvugisha kuri telefone uburyo akuvugisha cyangwa se uburyo akwandikira uzasanga mu biganiro bye mu byukuri nta kintu gifite romance kirimo icyo ni kimwe mu bintu bizaguhamiriza yuko mu byukuri agufata nk'umuntu usanzwe kandi mu byukuri umufitiye amarangamutima Muzabibone iyo ukundana n'umuntu akenshi ntago uburi ijambo mu byukuri ry'umutoma cyangwa se ijambo risa nk'aho rikubyukije rikwereka yuko uwo muntu agufashe mu bundi buryo budasanzwe ariko muri ika uzasanga akwandikira ibintu bisanzwe mu byukuri by'abantu b'inshuti zisanzwe ikintu cya kabiri ahangaha uzasanga uyu muntu atita cyane kuba yagufasha mu buzima busanzwe kimwe kigaragaza bamwe bashobora kuba bakundana mu byukuri uzasanga umwe yitangira undi cyangwa se yumva yuko niba hari ikintu akeneye ubufasha azaba ari aho ngaho kugira ngo amufashe ntashaka kumubona asa nkaho ababaye cyangwa se ari hasi so iki ni kimwe mu bintu rero bizaranga uyu muntu mushobora kuba mugendana uzi neza yuko umukunda ariko nta kintu akugaragariza nuko mugihe uzaba ufite nk'ikibazo runaka mugihe uzaba ushaka ikintu you know wumva yuko ukeneye umuntu ugusupportinga uzasanga mu byukuri atabyitabira cyane kuko agufata nk'abandi bose basanzwe mu byukuri ntago uri umuntu uri nka special cyane mu buzima bwe ikindi ahangaha uzasanga yilimita cyane kukubwira buri kintu cyose gishoboka cyabakerekeranye mu buzima bwe cyangwa se muri gahunda ze nk'urugero ahangaha niba hari ikintu yagezeho mu byukuri kikaba kimuteye ibyishimo byinshi uzasanga yego azabikubwira byarangiye ariko akabikumenyesha igihe cyatambutse bitandukanye n'iyo ufite inkuru nziza ushaka kugira ngo umenyeshe umukunzi wawe ni kimwe cya mbere ubanza kuvuga mubyira byaba kuri telefone cyangwa se umubonye vis-a-vis uhita umubwira uti hari ikintu cyanshimishije dore ibi nibi ugasa nkaho umusangiza insinzi zawe niba uyu nguyu yagufata nk'inshuti isanzwe uzasanga mu byukuri ibi bintu atabiha agaciro cyane akugisha inama ku nshuro ya mbere cyangwa se akumenyesha buri kintu cyose cyaba kiri gutambuka mu buzima bwe ikindi kintu ahangaha uzasanga uyu muntu asa nkaho ashaka kumenya ibintu byinshi cyane ku bantu mushobora kuba mugendana urugero niba harimo umukobwa cyangwa se umusore yabengutse uzabona mu byukuri akubaza ibintu byinshi cyane mbese yifuza nkaho ashaka kukwereka yuko ashaka kubavugisha cyangwa se ashaka yamugira umuntu you know uri ku mutima we so icyo ni kimwe mu bintu azakugaragariza niba ubona yuko yitaye ku nshuti zawe cyangwa ashaka kumuvugisha cyane ya icyo ni kintu rero kimugaragaza yuko mu byukuri nubwo umukunda ariko we afite izindi gahunda kandi arabikwereka niba ashaka kuvugana n'umwe mu nshuti zawe ya icyo ni ikindi kimenyetso aho ngaho ugomba kumenya uzasanga atiyitaho kugira ngo yongere ikintu cya attraction hagati yanyu mwembi ibi uzabisanga aho azigaragaza mu byukuri nkaho atiyitayeho kuko azi neza yuko uri mugenzi we you know anytime ushobora kuza mukabonana cyangwa se ukambona uko yambaye ibintu you know ibintu biri normal bitari bya bindi abantu baba bari kudatinga koko ukavuga uti wi twahuye naye niteguye voila ni gutya ngomba kuba meze ni gutya ngomba kuba nsa you know imisatsi ihagaze neza
mbese wiyitayeho bimwe byo kuba witeguye umukunzi wawe. Kuri ubu ngubu rero we urabona yuko mu byukuri akugeraho asa nkaho mu byukuri atiyitayeho. Ikindi ahangaha uzasanga agusobanurira kenshi umuntu ashobora kuba akunda uko yaba ameze. Iki ni ikimenyetso rero kikwereka yuko mu byukuri niba kubwira ati nkunda umuntu umeze gutya na gutya, uteye gutya na gutya, nuko akwisanzuraho kandi akumva yuko yakubwira buri kintu cyose mu byukuri, kuko ashobora kuba adafite ayo marangamutima yamwereka yuko akwiyumvamo, ahubwo akagerageza akakubwira ibiri ku mutima we. So uzumva kubwira mu by'ukuri yisanzuye ati ngewe nkunda umusore umeze gutya na gutya, cyangwa se nkunda umukobwa umeze gutya na gutya, ni kimwe mu bimenyetso mu by'ukuri bizamuranga nusanga akoresha interuro nkingiye. Ikindi ahangaha mu biganiro mushobora kuba mugirana uzasanga nta na rimwe wibona akuvuga mu kiganiro nko kuvuga ati tuzibona mu gihe kiri kuza tumeze gutya. So ibintu ibyo byose biganisha nko mu bihe bizaza cyangwa se muri future usanga utarimo mu biganiro bye. Akenshi iyo mukundana mugirana ibiganiro bikwereka yuko ejo hazaza muzaba muri kumwe, urabona tuzaba turi gutya, akeni imagine dufite abana bameze gutya na gutya, you know, ibintu nk'ibyo ngibyo mu biganiro nubona bitari kuzamo, icyo nikikwereka yuko mu byukuri agufata nk'inshuti isanzwe. Akenshi uzasanga kandi uyu muntu agufata nk'umuvandimwe we, kubera ko niba mumaranye igihe mugendana mu byukuri wowe muri wowe ufite urwo rukundo, ariko ntago wari wabimwereka. So kuri we akumva yuko agufata nk'umuvandimwe, muragendana rimwe na rimwe ushobora kubona kubwira ati ngufata nka musaza wanjye cyangwa se ngufata nka mushiki wanjye. So icyo ni ikindi kintu kikwereka yuko mu by'ukuri ya agufata nk'inshuti isanzwe. Waba se wumva ubangamiwe cyane kubona ari kukwereka ibi bimenyetso, ukaba wifuza uti ni iki nshobora gukora kugira ngo uyu muntu mu by'ukuri anyigaragarize nanjye nk'uko nanjye ndi kubimwereka? Niba rero ufite ibi bitekerezo, waba wifuza yuko nkugezaho video y'uburyo ashobora guhinduka? Niba ubikeneye nyandikira aho hasi muri comment uti yego, kugira ngo menye ninde ukeneye yuko mbaha video y'uburyo mu byukuri uyu muntu ashobora guhinduka, kugira ngo uve muri iyo situation yo kuba witwa musaza wanjye cyangwa se mushiki wanjye, ahubwo ibintu bifate iyindi ntera bitewe n'urukundo waba umufitiye. Ya ubinyandikira aho ngaho muri comment kugira ngo mbashe kubaha iyindi video. Ikindi hano uzasanga niba uyu muntu ahuye n'inshuti ze cyangwa se ari mu muryango we, murabizi niba uri gukundana n'umuntu akenshi ukoresha amazina, you know, yayandi bebe, shushu, you know, umusheri wanjye, ariko we ntazahwema kuvuga izina ryawe imbere yawe kandi uzi neza yuko uri murashira mu mutima. So icyo rero ni kimwe mu bindi bintu bizakwereka yuko agufata nk'inshuti isanzwe, niba akubwiye inshuti ze cyangwa se abavandimwe be ati uyu ni kanaka, ni inshuti yanjye. Ya icyo ni ikindi kimenyetso kibikwereka yuko mu by'ukuri agufata nk'inshuti isanzwe. Ikindi ahangaha niba uyu muntu muziranye nko kuva kera, mukaba mufite ibintu bishobora kuba bibahuza akenshi nk'ibirori cyangwa iki, uzasanga mu by'ukuri ashaka yuko muhurira muri ibyo bintu kenshi, kuko nibyo mwembi musa nkaho muhuriyeho. So urugero nk'aha ngaha, niba mukunda gusohoka mugiye kurya, so azakwitwaza ati tugende cyangwa se tujye muri club, niba mukunda gusohokana. So muri makeya azumva yuko mushobora guhurira nk'ahantu hazwi kandi mufite ikintu kibajyanyeyo, ariko nta kindi kihishe inyuma. So icyo ni kimwe rero mu bintu bizabikwereka yuko yishimira cyane kuba ari iruhande rwawe, iyo akenshi mugiye guhura mu bintu bya groupe cyangwa se mu bintu mu by'ukuri mwembi mwishimira. Ikindi ahangaha murabizi, niba ukundana n'umuntu mu by'ukuri ikintu cya mbere ukora ni uko umushyira mbere cyane cyangwa
bose ukamu you know ukamurutisha abandi bose kuri we rero ntago bimworoheye cyane kuba yagufata ngo akurutisha abandi bose cyangwa se akwerekeye uko uza ku mwanya wa mbere kuko mu byukuri nta maranga mutima amurimo cyangwa se yumva yuko hari ikintu kidasanzwe kiri hagati yanyu mwembi so uzasanga mu byukuri agufata nk'umuntu usanzwe umuntu usanzwe kabisa nk'abandi bose ikindi ahangaha uzasanga uyu muntu adashobora gupanga date yanyu mwembi kugira ngo musohokane so icyo ni ikindi kintu niba wabanye nawe amezi runaka cyangwa se imyaka runaka ukabona yuko nta n'umunsi n'umwe yari yabona morale yo kukubwira ati reka dupange gahunda njyewe nawe tugende dusohoke kugira ngo dusangire cyangwa se tuganire akenshi ukaba wibona uri mu kigroupe cyangwa se uri muri hahandi mushobora kuba muhurira n'abantu benshi so icyo ni ikindi kintu kikwereka yuko mu byukuri gufata nk'umuntu usanzwe niba ataguhaye date cyangwa se ngo agusohore mugende ahantu mwembi mwiteguye ubona yuko yikozeho nawe wikozeho muri ahantu hatuje cyane kugira ngo mu building icyo kintu cyo kuba muri kumwe mwembi so icyo kintu rero niba utakibonye icyo ni ikindi kimenyetso simusiga kikwereka yuko mu byukuri agufata nk'umuntu usanzwe ikintu cya nyuma ahangaha ni kiye ubirashoboka yuko uri kuvunika cyane ushaka kugira ngo urebe yuko uyu muntu yakwereka yuko nawe akwishimiye noneho kuri ubu ngubu ukaba wize strategy yo kuvuga uti you know what reka ndebe yuko namupima nareba yuko yagira n'akantu gahinduka muri we ukamubwira uti hari umuntu uri muranganiriza kano kanya arimo aransaba urukundo ariko mu byukuri ndumva bitandimo ndumva nta namwishimiye ahubwo kuri we aho kugira ngo akubwira ati uwo ninde bimeze gute arakwankuraje cyane akakubwira ati why kubera iki utari kumufata niba ari kukwereka urukundo kubera iki you know mwegere muganire muhereza umwanya uzasanga gutera inkunga mu bitugu akubwira ati ahubwo haguruka gendure uwo muntu aho kugira ngo you know ute umwanya wawe usa nkaho udafite umuntu kano kanya kuko ashobora kubazi yuko nta muntu ufite ariko kuri ubu ngubu kuko azi neza yuko hari umuntu uri kugushakaho urukundo aragerageza rero akubwira ati genda mushake ugende urebe yuko ibintu byacamo hagati yawe n'uwo muntu uri kugutereta waba se wabonye hari ibimenyetso muri ibi bintu byose nakweretse 13 niba hari icyo wabonyemo ubidusangiza aho ngaho ikindi niba wifuza yuko nakora video zagufasha gutuma mu by'ukuri uyu muntu ahinduka nabyo nabigukorera kuko birashoboka yuko iyo ubona yuko umuntu yagushyize muri iyi zone yo kuba yakugira umucuti usanzwe birashoboka yuko wahindura kandi akaba umukunzi wawe bitewe n'uburyo ushobora kuba wakwitwararika aho hasi muri comment rero umbwira uti duhereze iyo video kugira ngo nze kwibagezaho nayo mbereka uburyo ashobora guhinduka kandi mu byukuri mugakundana ijana ku ijana nibyo bimenyetso rero by'uyu munsi nizere yuko hari uwe binyuze kandi niba bikunyuze umpereze thumbs up ikindi sharing n'inshuti zawe kugira ngo nabo bamenye ubutumwa buri muri iyi video naho utare rero imana ibarinde aho muri hose ciao bye bye.